Kurikira ikiganiro ubutumwa bukiza mutegurirwa mukanagezweho n'urubuga rw'ivuga butumwa agakiza.org kira w'umusemburo gukira kwabandi. Mwese mukurikiye ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'Imana abane namwe muhawe ikaze mu kiganiro ubutumwa bukiza Imana ibaho umugisha. Nagira ngo dusenge hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Mana urakoze ko duhaye umugisha wo kumva ijambo ryawe, rihire mu mitima yacu kugira ngo riduhindure tubashe gukora ibyo dushakaho mu izina rya Yesu. Amen. Nagira ngo nongere kubifuriza ikaze mu kiganiro ubutumwa bukiza. Reka dusome mu gitabo cy'Abefeso ibice 5 umurongo wa 31. Haravuga ngo nico gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo ni ubwiru bukomeye cyane, ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero. Hano aya magambo tuyamenyereye iyo dusezeranya abagiye kurushinga, ariko uyu munsi ndashaka kuvuga kuri Kristo n'itorero. Iyo Bibiliya ivuga umugabo ibivuga Kristo, hanyuma ivuga umugore ibivuga itorero. Uyu munsi rero ndashaka kuvuga ku bwiru bukomeye bwerekeye kuri Kristo n'itorero. Ubundi hano iyo Bibiliya ivuga kuganduka, bishatse kuvuga ko ari ugukora mu nyungu za mugenzi wa mu nyungu z'umugabo, cyangwa se umugabo agakora mu nyungu z'umugore. Bishatse kuvuga ko umugore akwiye kubaho mu nyungu z'umugabo. Aha ndavuga ko ibyo umugore akora mu rugo bikwiye kuba ari biheshe ishema umugabo w'abana, urugo rwabo nk'uko babyumvikanye. N'umugabo nawe akwiye gukunda urugo rwe, agakunda umugore we kugira ngo yubahishe Imana, ariko nanone na mugenzi we yishime. Nagira ngo mbwire abanyetorero badukurikiye ko itorero rya Kristo rikwiye gukora mu nyungu za Kristo. Ibyo dukora byose bikwiye kuba mu nyungu za Kristo. Iyo tuvuze ko dukwiye gukora mu nyungu za Kristo, dukwiye kuba dukora ibisa n'ibyo yatubwiye ko dukora. Niba dukora ibihabanye n'ibyo, dukora mu nyungu z'abandi, mu nyungu z'abantu ku giti cyabo, ntabwo ari inyungu za Kristo. Kuko bibaye mu nyungu za Kristo, twakora ibisa n'ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Hano dukwiye kubikora mu nyungu za Kristo. Reka ntange urugero. Mwese muzi abayisikarave, abantu bagiye guhinga isukari muri Amerika, babaga babaguze hanyuma bakajya guhinga isukari. Bosi hari ukuntu yicara akavuga ati, ngiye gufata inka nyigaburire abayisikarave banjye. Mutekereza ko byari kugira ngo baryoherwe n'inyama, kwari ukugira ngo bakomere bahinge isukari nyinshi? Murumva ko inka ya bosi irimo inyungu. Hari n'ukuntu yatekereza akavuga ati, abayisikarave nkwiye kubaha abagore. Ntabwo kwari kugira ngo baryoherwe n'uko ari ba papa mu rugo, kwari kugira ngo babyare abandi bayisikarave. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose bosi akoze cyarimo inyungu. Ikintu cyose Kristo adukoreye abagira ngo kizave nk'umusaruro w'abandi bantu bakizwa. Bibiliya iravuga ngo mugire ingeso nziza mu banyamahanga, nibabona imirimo yanyu myiza bazahimbaza Data wo mu ijuru. Niba ubayeho mu nyungu za Kristo, ikintu cyose ukora ukagikora mu nyungu za Kristo, ibyo bintu Imana izabisiga ubwiza, abantu bazabireba bahimbaze Data wo mu ijuru. Ikibazo kihari ni ikihe rero? Abantu bakora ku giti cyabo, ntabwo bakora mu nyungu za Kristo. Hano birasobanutse. Amafaranga utunze ukwiye kuba yatunze ku bwa Kristo. Abana bawe bakabaho kugira ngo Data wa twese azubahwe. Ubaye ukize, Data wa twese agahimbazwa. Wanakena ntucumure ku Mana, ukaba icyitegererezo cyiza cy'abizera. Buri hantu hose unyuze, icyubahiro Imana izaguha, amafaranga uzatunga, inzu uzubaka, imodoka uzatunga, umushahara uzahembwa, byose bikwiye kuba mu nyungu za Kristo. Niwimuka aho utuye, Yesu akajya kugutuza ahandi. Ni ukugira ngo Data wa twese yubahwe. Bibiliya yatubwiye ngo ibi ni ubwiru bukomeye, ndabivuga ku bwa Kristo n'itorero. Niba ibyo dukora atari mu nyungu za Kristo, ubwo turakorera nde wundi? Bibiliya ivuga ngo dukundishe Uwiteka umutima n'ubwenge n'imbaraga. Dukwiye kuba dukundisha Imana umutima n'ubwenge n'imbaraga zacu, hanyuma wowe ubwawe n'ibyo utunze bikaba ari iby'Umucunguzi.
Nagira ngo mbabwire ko abakristo benshi bashaka kubaho ku bwabo atari ku bwa Kristo, bakabaho Bibiliya arakantu nasomye karantangaza akavuga ngo mu minsi y'imperuka abakobwa barindwi bazafata umugabo umwe, bamubwiye ngo turashaka kwitirirwa izina ryawe hanyuma tuziyambika twigaburire icyo dushaka no kwitirirwa izina ryawe gusa. Nababwiye ko Bibiliya ivuga umugabo, ivuga itorero, ibivuga Kristo, ivuga umugore, ibivuga itorero. Tugeze mu gihe abantu bitirirwa izina rya Yesu gusa ku cumweru, ariko ibisigaye bashugurika nk'abandi, babesha nk'abandi, barambura nk'abandi, babesha nk'uko abandi bose babikora, bakora ku giti cyabo atari mu nyungu za Kristo. Ariko nituba tumwitirirwa akwiye kuba umuyobozi w'ubuzima bwacu, amarangamutima yawe, uburyo ufata icyemezo, uburyo ukoresha umutungo wawe, imibanire yawe n'abandi, uko ukoresha ubwenge wize, byose bikaba mu nyungu za Kristo. Niba atari uko bimeze, Kristo mushobora kuba mudafitanye isano. Nagira ngo mbabwire ko uko kwigomeka kwatangiriye ubwo umuntu yakoze icyaha mu ngobyi ya Edeni. Umuntu wese atandukana n'Imana, atandukana na mugenzi we, atandukana n'ibidukikije. Uzarebe amahoro yacu hari igihe dushaka kwava ku bindi. Iyo tuzi ko muri stock harimo ibiryo, tukaba tuzi ko dufite imyambaro, tukaba tuzi ko twubashwe, nta kibazo cy'umutekano muke dufite, gusenga ubona bitari ngombwa, ubona abantu bacitse intege. Nyamara iyo umuntu yageragejwe nta ubura akanya ko gusenga. Iyo umuntu yahuye n'imibabaro ahita yumva yajya gushaka Imana. Ntabwo dukwiye gushakishwa Imana n'ibibazo, dukwiye kuyishaka kuko tuyikunda, kuko ari we mutwe w'itorero. Dukwiye gushaka Imana kuko ariyo mugenga w'ubuzima bwacu, kuko tweguriye ubuzima bwacu Kristo. Ntandi mahitamo dufite, nuko Yesu twemeye kumuha ubuzima bwacu akaba umutwe w'ubuzima bwacu, cyangwa se umutwe w'itorero. Hano muribuka ko igihe begeranya manu yari uwo munsi gusa, byari bivuze ngo buri munsi tugomba kugaruka ku Mana, kwakira ibyiduha. Mu isengesho rya Data wa twese haravuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, uduhe ifunguro ryacu ry'uyu munsi. Imana ni yifuza ko ugaruka imbere yayo buri munsi. Hano ntabwo bibujijwe kugira stock y'ibiryo, ntabwo bibujijwe gutunga ibya mirenge, ariko Imana musabana buri munsi. Buri munsi ugaruka imbere yawe wishimira ko yakugaburiye, yakwambitse, ari ituma uhumeka. Ere gushobora kubigira, ariko wenda kubifata bikakugora bitewe n'uko ubuzima n'Imana ibutanga, ni itanga guhumeka. Yifuza ubusabane bwawe nayo buri munsi. Akenshi ikibazo tugira ni uko dushaka guhaza irari ryacu tukimura Imana mu buzima bwacu. Niba hari ikintu kibabaza Imana kuruta ibindi, ni ukuyimura mu buzima bwawe, kumva ko wihagije, kumva ko ufite imbaraga, kumva ko ari wowe uriho, kumva ko udakeneye imbaraga zigufasha. Nicyo cyaha gikomeye kizana ubwibone, ukumva Imana ntikiri ya mbere mu buzima bwawe. Iyo ubasha Imana ibyo Imana iguhaye unyugwa nabyo, ukumva nta ciza na kimwe Imana izakwima kuko usabana nayo buri munsi. Ntabwo dukwiye kwiga kubaho ku bwacu, ahubwo dukwiye kwiga kubaho ku bwa Kristo, tukabaho ubuzima buhimbaza Imana. Bibiliya yatubwiye ngo nicyo gituma umuntu azasiga byose akabana n'umugabo w'akaramata, cyangwa se akabana n'umugore w'akaramata. Hepfo hatubwiye ngo ibyo mvuze ni ubwiru bukomeye, mbivuga kuri Kristo n'itorero. Yesu yasize byose aza gushaka umugeni, hanyuma natwe dukwiye kumva ko ubuzima bwacu bwose twabweguriye Imana, tukabaho ubuzima buhimbaza Imana. Birashoboka ko wumva ukiri muto ukumva ufite imbaraga, ukumva gupfa ntibikureba. Birashoboka ko uzi ko ufite umutungo ntacyo bitwaye. Birashoboka ko wubashwe, ni byiza, ariko Yesu ni uwa mbere mu buzima bwawe. Yesu ni umugenga w'ubuzima bwawe. Imana iguhe umugisha kugiye kwiga kubaho ku bwa Kristo. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu, tuguciriye bugufi tugusaba imbabazi. Igihe cyose twiyoboriye ubuzima bwacu, ntitwakugira uwa mbere muri byose. Tuguhaye ubuzima bwacu ngo ubuyobore, kuko ari we mutwe w'itorero. Ibyo dukora byose tubikore mu nyungu zawe, kugira ngo izina ryawe ryubahwe mu banyamahanga, mu izina rya Yesu. Amen.
Kurikira ikiganiro ubutumwa bukiza mutegurirwa mukanagezweho n'urubuga rw'ivuga butumwa agakiza.org. Kira w'umusemburo gukira kw'abandi. Dukora amahugurwa y'ibyiciro byose, dutanga inyigisho z'isanamitima, ubumwe n'ubwiyunge, tugasengera ibyifuzo by'abantu ku buntu. Dukorera mu Gatenga haruguru y'itorero rya DPR. Ibindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp kuri nimero 0788 482 2984 cyangwa mukadusura kuri page yacu ya Facebook agakiza.org.